ibihe byiza kuri uyu muntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uyu ni wa mungu w'abanyarwanda Jesu kizo wamipanga icyo gire mu nkuba umwami w'abagore aka kanya rero ndahangaha kugira ngo wenda hari utuntu tumwe na tumwe ndimo nagenda mbona tutwerere tutari twiza cyangwa se wenda kujye kuri yewe ku giti cyanjye nkaba mbona binambangamira ndagira ngo mbabwire umugabo bita Fatakumavuta cyangwa se Sengabo Jean Bosco wiyitaga kera ngo ni Boskizo ubu ngubu ngo usigaye witwa Fatakumavuta uyu Fatakumavuta ngo asigaye ngo ari umwanaliste cyangwa se umusesenguzi ariko uburyo Fatakumavuta sesenguramo ibintu bye asigaye ubwo yarabaye nk'umucamanza abantu mu nkurikira hangaha rwose mutangira mufataga kayi na gakaramu mwandika ibingiye kubabwira cyangwa se wenda munabishyira n'ahantu ku ruhande maze ntangira nange mbabwira ibyo uyu Fatakumavuta ibintu agenda akajya kuvuga hariya kuri YouTube mubona ko kenshi na kenshi babyanditse umwanaliste muzima ntaguza uvuga ibintu wandikiwe n'abandi bantu uvuga ibintu ku giti cyawe uko ubibona uko byumva ukagenda nta conclusion utanze conclusion mu rurimi rw'ikinyarwanda ni igisubizo cyangwa se wenda umwanzuro so uyu Fatakumavuta ni wa muntu ugenda hari nk'umuntu ushaka guhara bikundi cyangwa se ashaka ko runaka bamukanda agafatwa nabi muri societe nyarwanda akagenda akamwandikira ibyo bipapuro bihurutuye niba mwamubonye ku kiganiro yakoze kuri bamporo iki ngonope iwe yanabyise operasiyo sinanalize sinibiki niki yabyise operasiyo nukuvuga ngo iyo ikintu kwanza wamaze kukita ikiganiro ukakita ngo ni operasiyo icyo gihe nta muri analize uwo wanabyishe ahubwo wowe ni ibintu nyine byo kugira ngo ushyirishemo abantu babakande cyane cyangwa se wenda uzuvuga amahombo urumva ibi bintu titre byonyine ubwabyo ngo byiswe operasiyo muri analize operasiyo ukabyita ikiganiro kujya kugita operasiyo nyuma ukaza kuvuga ngo ni ugusesengura nyuma ukaza kuza kubyita ngo ni analize so simbizi wenda neza niba asina definition ya analize definition yayo iyo uri muri analiza nababwiye kudashobora gutanga conclusion we mu kwanaliza kwe wenda dufate nk'urugero rw'ibi bintu yakoze ngo byo kuri bamporiki yagenda gavuga uburyo bamporiki ngo yakagombye gufungwa burundu ngo ariko ngo akwepa ngo iyo burundu ngo yisabisha imbabazi ngo kugira ngo akwepe iyo burundu mu mategeko y'u Rwanda ndetse amategeko yasohotse umwaka wa 2013 aza kuza guhindurwa 2015 ku ngingo yaho y'ijana na 16 nta hantu tubona ko mu mategeko aha ni cyaha cya ruswa hari igifungo cya burundu ni hagati y'imyaka iyi na hagati y'imyaka iyi ngiyi ariko uwitwa Fatakumavuta we muri analize ze z'ubugoryi n'ubututu aragenda ajya kuvuga ngo ngo bamporiki ngo yakwepye igifungo cya burundu noneho mu kwanaliza izo nazo ngo nanaliza arimo arakora mu kwanaliza kwe aza kuza kugira avuga ati ubundi ngo bamporiki ngo bagakwiye kumukanda avuga uburyo ngo bagakwiye kumukanda sinzi undi muntu yavuze ngo nawe ngo bigeze gufata ngo azira ngo kuba ngo yari directeur w'amashuri niba ari directeur w'amashuri niba yarashinzwe ibiki ngo noneho ngo aza kuza ngo kurya ruswa ngo ibihumbi 500 sinzi ibintu yagiye ukuntu agenda agabifanda rikagira gute ariko akagenda abisoma bivuze ngo umuntu wese ushaka ngo kwiharabikira nk'umuntu ushobora kuza ukabwira uriya ntuza uwo ngo nifata ku mavuta ukamubwira uti ndashaka guharabika runaka ariko uze kuza kubyita ngo ni operasiyo runaka niko bimeze icyo bitse operasiyo ni harabika ryeruye noneho rigakorwa n'umuntu w'igicucu bashutse bita Fatakumavuta njyewe ndahiriye imbere y'Imana njyewe banyita Jesu kizo wamipanga icyo gire mu nkuba umwami w'abagore Fatakumavuta nidusanga afite diplome ya imanite diplome ya imanite mbedendo Fatakumavuta woni dusanga afite diplome ya imanite mite mbedendo iyi video mugende muyifate muyikate muyishyira ahantu hose Fatakumavuta naramukaje akatwereka diplome ye ya imanite mite mbedendo ntaje gucurisha za diplome iziba zifite za kashe zo mu biryogo zifite za kashe za nyabugogo zifite za kashe za hehe atwereke diplome ye ya imanite
maze none uje kubona kubona abantu bigoryi bose ngo nguna analyste none ndagira ngo mbabwire uri murabona umwanya wo kujya gusakuza ku bantu wenda barimo barakurikiranwa n'ubutabera ariko hanze ahangaha turimo turataka tuvuga tuti ibigarasha bitumereye nabi twebwe abanyarwanda birimo birapfobya amateka y'u Rwanda biyagoreka bigahagana genocide yakorewe abatutsi bikayipfobya bikavuga ko habayeho genocide ebyiri ariko ufata ku mavuta uwo nguwo urimo arakora za operation nta n'umuntu n'umwe muri abo bantu ashobora no kugenda ngo ajye kuvuga hari ariko akaza akamukanga ku mbuga nkoranyambaga agasakuza cyane Fatakumavuta numwe mu bantu ngewe nemeraga mbona ari umuntu uraho ngaho nyine ntacyo atwaye ariko iyi systeme ya operation ntago nge ndimo ndayumva neza sinzi wenda niba namwe hari ukuru muri murayumva neza nkangiye akaba ari nge urengereye muraza kuza kubimbwira nga muri comment mumbwire muti urarengereye ngewe ndi umuntu wumva cyane ushobora kumbwira ngo narengereye ejo nkazana kora video ivuga ati mwoka byaramwe niba narakoze video narengereye cyane ndasaba imbabazi imbere y'abanyarwanda nkanabi ngewe niko nteye mumbwire niba narengere ariko niba mubona ibintu koko uko mbibona namwe ariko mubibona ko uyu musore ibiyise operation ari nko gushaka wenda guteranya abantu gushaka kwangisha umuntu abantu mubyandikaho ngaho muri comment muvuga umuti natwe biraturambiye mwandike mu mite biraturambiye rwose kubera ko nta kuntu umuntu azageza buri munsi ngo operasiyo hakubise byacitse byagize gute ariko iby'igihugu gikeneye muri aka kanya ubufasha igihugu kikeneye muri aka kanya ntago ari ibyo ugendereye ngo ni views za YouTube ngo ni ibiki n'ibiki na comment imbibo barazisiba ngiye comment imbi zose ziraza nkabirekeraho impamvu mbirekeraho ni iki n'ukugira ngo mvuga atahangaha menya batabyishimiye cyane nkagira wenda nka nkalegeza ariko bo kuba bakunda gushimwa n'abantu bigoryi bameze nkabo bashyira twatundi tuvuga ngo bavuze neza wagize gute izibakebura ntago bajya bazirekeraho oya ibi bintu nitutagira ngo tubikumire twebwe uzasanga ahubwo turi muri monde n'ubundi y'ibigoryi wa mugani wa muhanzi wavuze ngo turi kugana ngo muri monde y'ibigoryi ntago twebwe n'abanyarwanda tuzakomeza kubaho turi muri monde y'ibicucu nako bizabaho ni gute se twajya tuza ngaba katubeshya umuntu akadufinjarika ngo uri muri anari iyo ni analyse hari abantu b'i Burundi bambwiye ngo atse ese uri aniwe mu analyste mufite woka byaramwe aturaniwe mu analyste mufite fata ku mavuta nange nareba ko iyo analyse ye yo gushinja ukagira ngo akazi k'ubushinja cyaha cyangwa se ubutabera kamaze kwimukira kwa fata ku mavuta ariko ira 3D TV ni yande weho eh agosha ari ibintu buri abantu bajya baringiramo analyse ukora analyse ushobora rega no kuza mu gukora analyse kwawe ukavuga kantu ukagakubitaho utaruko buri iyo ni analyse uvuga nabwo ukuntu ibintu wowe ubibona apana kuvuga ngo ubundi ubutabera bwagakwiye kugira gure reka da wowe uri igiki wowe gituma ucarenjinga ubutabera wowe uri igiki gituma ucarenjinga ubutabera ngo bwagakwiye kugira gutya ngewe nshaka ngo kuvuga wena ngiye gushirisha abo nk'umuntu nkuko nguko yavuze uwo nguwo nyine ashaka gushirisha mwena n'urugero wenda umuntu X kandeka gukoresha ngo bampora iki ushaka gushirisha mo nk'umuntu X ukuntu wabikora bitandukanye na biriya wavuga uri kumva kwako wagendereye kumushyirisha wagendereye gushyirishamo umuntu ntago ari kuri ubigenza apana kuza wowe ngo ubutabera ubucarenjinga gute guys iyi ni kasuku media tv ni wa mungu abanyarwanda jesu kizo wamepanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore mukore subscribe cyangwa mu byihorere.